narindwi umva ukuntu bakiri gukubana yakabiri amanota 567 Raja Casablanca ku mwanya wa kabiri n'amanota 666 amanota rimwe rimwe ryonye asigaye iminsi ngo champion rangire reka ndebe asigaye imikino ibiri yonye naho niyo mpamvu rebakanishye ubwo rero gihari nuko abashinga bataraza nyine baracyari muri mu nshingano z'amakipe yabo undi ni Casemiro Casemiro mu kipe kinaya AS Marseille muri Tunisia iri mu majyo kwishobora kumanuka mu deuxième division barubakira imikino ya playoffs ndetse n'amahirwe usemye gita amahirwe cyangwa umwako ariko ubwo tukiri kuri mangwende Far Labaye nubwo asigaye imikino ibiri kugira ngo championnat yabirangire ariko umukino umwe ari buze gukina ejo ku cyumweru tariki ebyiri ni wowe wonyine uzabusigaye agahita aza mushingano za equipe nationale kuko umukino uzasoza championnat uzaburi tariki 30 z'ukwa gatandatu ubwo ni nyuma ya you know nyuma ya international break ya kuba rero mu magambo make uretse abakinnyi bagera kuri 4 batanu na York itumushizemo na York n'ubangwe ni Rafael York yego ni Manzi Thierry mutsinzi Ange Emmanuel Imanishimwe Mangwende na Mugisha Boneri Casemiro nabo batanu abo ngaba ariko bariyongeraho bariyongeraho umukinnyi ikipe ye tayari yamaze gutangaza yuko yahamagawe mu ikipe y'igihugu kuko twari ubundi yarari kuri liste yo guhamagarwa ariko noneho iyo ikipe bitangaje ku mbuga nkoranyambaga zayo ibikonfirmye ko umukinnyi bamureko yagiye no kuvuga ngo Nicolas dufashe ushireho iyo foto n'amafoto yandi abantu barebe umukinnyi witwa Kwizera Georgia irizina Georgia mukimara kuri byose abiterekeho ikipe yamaze gutangaza yuko umukinnyi wayo yahamagawe kugira ngo aze kureprezenta u Rwanda mu mikino y'amajonjoro y'igikombe cy'isi nikona na duterekeho akina ikipe yitwa Rhode Island FC yo muri Leta Zunze Amerika mu cyiciro cya kangahe cya kabiri ni cya kabiri kuko icya mbere ni Major League soka nyine abantu barabizi hanyuma rero cya kabiri ni cyo waruvuze UCL nica kinamo Rhode yakwizera nkuko mubibona ekipe ne bitangaje ni foto ye donga ni nayo foto bakoresheje kuri graphique yabo kuri Twitter no kuri Instagram ndabona rwose niyo foto bakoresheje no kuri Instagram Georgia Kwizera genda uhindura atwereke na tweet yabo Georgia Kwizera nguyu umukinnyi akina ikindi kandi narebye nuko mu mikino umukinnyi abanzamo imikino myinshi abanzamo inde akaza asimbura ariko nkama lineups nabonye nk'atatu waheruka George yabanzagamo hanyuma kubyaye n'umwana akinaho no midfielder umwana akinaho ngo ajye akina ku ruhande cyangwa no hagati no ngo yakina satirasha ku ruhande ako bamuzungu ntago ari offensive ntago bamuzungu baburi kintu cyo gukora muri camp ya equipe nationale ama passe gafite abakinnyi benshi keza cedro benshi kandi bakomeye kuko ari mu championnat ari mu mafaranga muri America turabizi ko ntago umushaho ari umupira w'amaguru ako bitewe n'amafaranga ariyo ubusanga ibyiciro byombi bikomeye icyambere cy'akabiri nshutari mu cyagatatu kandi no mudefa nako no mwatsa kwa equipe nationale rwanzamo none tubonye ukina mu cyakabiri noneho twakishimira kubona ukina mu cyambere ariko cyakabiri si kibi akaba rero yarahamagawe impamvu ngo bitanashyizwe hagaragara cyane na federation no kubira ngo yagice kirirwe byangombwa batize ko bazanabibona hitima ahubwo tubwire process abigeze ko nabandi ko bakimushaka ibyangombwa Georgia yakwizera kwizera we ibyangombwa bye igisigaye nuko bisohoka gusa ariko bisa nk'ibyarangiye anytime none nayo mpamvu ubona banamubwiye ngo ngwino duhahurire ariko nka Ani Elijah we ibye bisa nk'ibyanze ibyananiranye gose ejo ntabwo ntubwo ntekereza ko Elijah azajyana n'abandi numwe makirinyo tekereza ko bari busigara azasigara so uyu Rhode uyu George yakwizera ukinira ikipe ya Rhode Island iyi Rhode Island iri ku mwanya wa 11 muri championnat baherereyemo kuko bo bakina championnat zirimo ubwoko cyangwa se bakina mu bice bibiri nyine nkuko tubibona muri NBA hari iyo bita Eastern Conference hakaza na Western Conference rero iyi Rhode Island iba mu cyiciro cyo mu burasirazuba muri Eastern Conference bakaba ari ku mwanya wa 11 ariko ni umukinnyi mu makipe 12 yego ni umukinnyi ukina abanzamo arakina Nikora nadufasha agende avangavanga twerekana ama lineup uko yakinaga rwose. Yagenaga kina. Ikindi bamenya ko uno musore George yakwizera nuko afite umubyeyi umwe w'umunyarwanda. Niba ntibeshye numva ari mama we, undi ni umukongomani papa wiwe. Ubwo rero urumva ko kuba process y'ibyangombwa byakoroha kurusha
Elija birumvikana nyine afite amaraso y'umunyarwanda ariko se kanye ubundi kugira ngo umuntu are president igihugu bigenda bite no kuba ngo umuntu agomba kuba ari umunyagihugu ku munyagihugu no kuba waravukiye muri icyo gihugu sibyo nubwo wenda waraje guhita ujya hanze ariko kuvukira muri icyo gihugu bita biguha automatically kuba ubwene gihugu bufite yego uburyo bwa kabiri nubwo waba utaravukiye muri icyo gihugu kubera impamvu zitandukanye kuko hari abanyarwanda benshi batavukiye mu gihugu bavukiye hanze kubera wenda amateka y'igihugu ariko n'abanyarwanda bemerewe ubwene gihugu kubera ko ababyeyi babo ari abanyarwanda sibyo icyo cyakabiri ntucyujuje icya gatatu nuko ushobora gusaba ubwene gihugu ukabuhabwa kubera yuko hari igihe runaka umaze muri icyo gihugu hari condition nyine bigira mu Rwanda ni imyaka 5 ubwo ni uburyo bwa gatatu hari n'uburyo bwa kane bwo gushobora kuba urimariye n'umunyagihugu aho ngaho muri iyo bintu byose mvuze hari ikintu mwumva na kimwe Elija yaba yujuje Elija amaze umwaka mu Rwanda n'umunyanigeria Elija nta sekuruza nta nyirakuruza afite w'umunyarwanda cyangwa se ufite ahuriye n'u Rwanda nta na kimwe Elija nta myaka 5 afite abaye mu Rwanda nkuko wenda babu wayimaze babu wa Samson ntabwo Elija afite umugore w'umunyarwanda kazi bimariye legally bizwi sumungani yabuze n'umutambukanyira oya nabyo se Nicolas icyo tumusaba na amafoto ya Georgia agende ayavanga na lineup yagiye uko yagiragagara yego ndavuga ngo rero ikibazo n'impungenge ngira nuko abantu bashaka kumutsindagira mu kipe y'igihugu nabo batayobewe ko ibyo bintu byose atabyujuje umugani sumunyarwanda ntiyavukiye ku butaka bw'u Rwanda ntabwo amazi imyaka 5 ibintu byo navuga ku kipe ya Rhode Island hano ni kuri Twitter yabo hari ku munsi w'ejo ku isaha y'isaha 4:56 nibwo bahise bakonfirma ubwo yambara Cedro ngira ngo urabona amagambo banditse yambara na nimero 11 ati Kwizera 11 ubwo niryo zina koresha nyine kuri Twitter ati has been called up to the Ferwafa men's national team for its coming World Cup African qualifiers. Rwanda takes on Benin and Lesotho for the third and fourth matches of Group C play. Winners of each group will automatically qualify for the FIFA World Cup 2026. Ati Kwizera 11 cyangwa se amazina iyi Twitter handle ye ati yahamagawe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda cyangwa se yishyiramo ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa mu mikino yo kwitegura imikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi ati u Rwanda ruzahura na Benin ndetse na Lesotho mu mukino wa gatatu n'uwa kane wo mu itsinda rya gatatu yaherereyemo uzatsinda cyangwa se uzaba uwa mbere muri iryo tsinda muri buri tsinda ryose ryo gushaka itike y'igikombe cy'isi azahita abona itike nyine yo gukina igikombe cy'isi cya 2026 ngiyi Twitter nagenda ashyiramo n'ama lineup y'ikipe tugende tureba byose tugende tubirebera hamwe hanyuma icyo ari ukomeje cyo Elija ubwo tukiri kuno musore wongereye muri equipe nationale cyangwa se uhamagawe wenda igisigari ibyangombwa ariko nabyo inzira yabyo yo kubibona nayo iri hafi lineup ya mbere ndabona abantu kuri Twitter bayibonye kuri Twitter kuri Twitter yahageze rwose kuri YouTube aho kuri YouTube kuri YouTube kirangwa nkangaha aba bari 11 babanje mugira ngo uramona ko George yakwizera arimo 17 agenda ahindura Albert Dikwa Marc Yabara George Okay Vegas Frank Nodarse Jackie Panayutu uyu mukinnyi wabo byasanga ariwe kizigenza wabo muzamu niwe kapiteni uvuga bati yomona muzamu niwe kapiteni ahindura ashyiramo n'izindi nabona kuri YouTube ho in the lineup yahageze Koke Vegas nabona ko ningi yararimo iyi ni indi kipe barimo bakina hari ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu n'ejo bundi yego uyu muzamu umenya yipangurura urabona ko rero muri mu ikipe ntago ari nk'abandi wenda bahamagara badakina we arakina icyo rya kabiri muri Major League Soccer oya mu cyiciro cya kabiri muri UCL Championship muri conference bari mu nyine yo mu burasirazuba ubwo rero bira nongera n'imbaraga buri ekipi nasionale kuko burya demote yari bakinye bakina hanze y'u Rwanda bakina nk'ababigize umwuga birafasha cyane kubera ko ubwo bitangiye no kongera kugabanya
namahirwe y'abakinyi bakina hano lokali bakina muri Mediane kuko pose dufite abakinyi benshi hitimana muri equipe nationale na mediateur dufite benshi ubwo iyongere kuri baja twavugaga baru banuka Steve basaba Hakimu ba Yorke ni benshi nabo bakasemiro ubwo urumva rero ni byiza kugira abakinyi benshi angaho ya yasimbuye eh hey, yari kuri benshi yego tariki 11 ariko izi match tuberetse za mbere ni ziheruka so aya mavubi rero icyumvirizo twateye u Rwanda rurabura iminsi ine ngo rukine match yayo ya mbere ndetse na Benin uburyo bari gukora imyitozo nubwo hari abataraza ariko Nicolas adufashe adushyiremo probable lineup ishobora kuba izakina kuko mu myitozo nk'ubu ngubu kubera ko hari ba Rafael Yorke badahari cyangwa none ko bari bamushyize no kuri no kuri kuri graphique yabo ya full time bari umunyeri ateretse imbitego nawe cumi na karindwi niyo ari bwambare mu mavubi harya ninde wambara cumi na karindwi harya Manzi yambara kangahe eh se ko ari Manzi wa yego se ubwo yayimukuraho oya biragoye bana n'abasiniye biragoye baduhe lineup iri probable lineup y'amavubi ishobora kwifashishwa ku mukino wa Benin harimo abakinnyi bataraza ariko tuba tubizi neza ko nka Manzi ari muzima ndetse na Mutsinzi Ange aribo babanzamo bagomba kubanzamo kapit no ngira ngo urayibona abari kuri TV 10 barayibona no kuri YouTube channel naho yahageze back four biragoye ko yahindurwa ndetse n'umunyezamu biragoye bano abantu bamaze kuba Fiacre Ntwari Ange Mutsinzi Manzi Thierry Muraxe fite na kabiri Emmanuel Manishimwe kuri gatatu. Impamvu back four n'umunyezamu bigorana iyo abakinnyi bakinana kenshi bubaka icyo bita chemistry baramenyerana nyine automatism irafata. No ni nayo mpamvu mbona buriya twe dushobora kutinjiza ibitego byinshi ariko natwe ibyo twinjizwa si byinshi. Ntabwo dutsindwa. Communication nyine iroro habo bakinnyi wabazira. Kandi abanga urabizi ko banakiranye no muri APR. Ahubwo bakina imyaka myinshi. Bwana batekereza imyaka bamaze gukirana. Ya muri club no muri dufashe. Umburenga wenda nawe yasohoka agende mangu wenda akomeza kine Manzi ngira nkwabonye ko mubara barakina ni ikipe iri imbere na mangu ni ikipe ye muri Maroc ni ya mbere utsinzi Ange we nubwo yaba ari mu byiciro byo hasa ariko nge nka individu mbamwizeye kuko ni umukinnyi ukora imyitozo ni umukinnyi kandi umenyeranye na Manzi communication biroroha cyane ubwaho ni muri defense no mwizamo Steve Rubanguka mu myitozo ngo numwe mu bakinnyi bameze neza aya namakuru namenye ameze neza cyane kandi ni nawe mukaseri wana hano amahirwe kubanzamo kuko nta sefu uhamagawe kandi twaje kubona yuko Bizimana Jihad kumukinisha kuri nimero 6 nko muri récupération hari ibintu byinshi biba bipfuye kuko Jihad arakereya ashotera kure hari ikintu kinini kiba gipfuye muri iyo zone y'imbere kai noneho niyo gatandatu ntagayikina neza kuko Jihad ni umukinnyi ukunda nyine kujyana na baro ajyana baro arayitembera na ba box to box na Steve rero ni umuntu wo kuguma hari imbere y'abantu ni umuntu ugira tactico ma uzi guhagarara kandi ugira na discipline mu kibuga discipline kuvuga ngo nukumenya ngo buriya aba nimero 6 nibo bashobora gutuma ikipe yinjizwa mu buryo bworoshye ariko nawe umukinnyi ushobora gutuma ikipe iri uyirinda kwinjizwa igitego niyo mpamvu bita ngo ni rideau defensif niwe ukingiriza niwe usa nkaho urinze aba defenseur nyine kandi buriya baro the more uyirinda kugera muri defense byoroshye the more haba amahirwe make yo kwinjizwa igitego the more barigera muri defense byoroshye the more uburi muri risk yo kwinjizwa ibitego yego Steve rero ngo anameze neza cyane mu myitozo. Ikindi nanone ni umukinnyi w'umutoza buriya Spit aramukunda cyane. Aramukunda ariko nanone bikiyongeraho ko ana umukinnyi umaze kuba experiment umaze gukura gukina iburayi buriya hari ikintu kinini cyane bigufasha nk'umukinnyi mu mutwe ndetse no gushira uko bwo bwoba no kuba responsable no kumenya n'uburyo n'izi poste uzikina neza kandi na match ariko gukina nyine yakinye neza rwose muri national ubona ko wa mugandi wahabwo icyo kizere yabakimerita ruwanga si hanyuma imbere hakaba hari Muhire Keveruni ndetse na Bizimana Jihad iyo uzi ko ufite nimero gatandatu mwiza uri discipline biguha akantu kameze nka liberté mu mikinire yawe uri Keve cyangwa se uri Jihad
Yego. Ukunilo sisteme ukina milieu defensif umwe none ugakirisha nka playmakers babiri. Mhm. Aba ngaba babiri kuno bakinana. Mhm. Iyi kipe iri kwataka. Mhm. Iyi kipe iri kwataka baragenda bafite ukuntu bakomunikana. Hari umwe winjira cyane akajya kuba gusegonda umwataka de point. Akajya ko nk'umwataka dusetse nk'umwataka wa kabiri. Ushobora kuba ari Kevin. Cyangwa Jihad bitewe n'uko bakomunikanye. None undi kabari hapfa aho ngaho ndo kukina baro zigarutse kandi akaza no kuba hafi ya nimero gatandatu ndetse wenda no kuza gufasha mu gihe ekipe bari kwataka ihindukiye ngira kora counter-attack. Amakipe yose akina kane gatatu gatatu nuko ngo iyo bakinishije nka kuri ya Rodri akina muri Man City. Nuko ngo abakinnyi babiri bamuri imbere iyi kipe yatatse baba ba nimero 12. Akamera nkagiye agiye gufasha uwo mwataka nko kubivuze ariko bakabari nawo hafi kuburyo ya kipe batatse ni rekipe rumupira. Nanone bari busubira inyuma bakongera bakaba ba nimero 8-2. Ni gutyo bakina. Ni gutyo bakina. Ikindi kandi nuko nka Kevin no mukinnyi nawo maze kugira experience mu kipe y'igihugu. Ni numukinyi buri udatinya ikintu buri ya Kevin yagira arusha abantu bakinyi bose bahano numukinyi udatinya ngira ngo ushobora gukina na Brazil uri amavubi ariko ajye kubona ukabona Kevin numukinyi udafite ubwoba ukabona mugukina nyine ukabona numukinyi wirekwera akina ibintu bimurimo bitabinyibutsa dukina na Senegal Dakar idutsinda kimwe kubusa cyari ikintu tabanyuma muribuka match Kevin yakinye ari hejuru cyane. Kevin Rafael yoruke niwe bakinyi wabonaga bari gukina Alez bari gukina nta bwoba bari gukina nta kibazo bafite. Donc birekuye Kevin rero muri kamere y'abamuzi ubu niwe Kevin bundi. Ahubwo usanga ariko babwiye ati bimeze biterwa burana ya Nick yagiraga iyo karite gukina na rero nundi mukinyi muri Mediane nka Bizimana Jihad umaze nawe kugira icyo kintu cyo ku mu pro. Jihad ni mu professionnel afite responsibility zo kuba capitaine niwe muyobozi wikip akina mu kiciro cy'ambere regularly kiciro cy'ambere mu gihugu cya Ukraine agiye gukina Europa League yagize uruhare mu gukarifi ikipe kuri kugukinira Europa League ku mwanya wa gatatu. Yego ngirango urumva ha uwo mukinyi urumva influence ye cyangwa se impact ye mu ekipe uruhare rwe nibyo yafasha ikipe. Ikindi rinye imbere tutarajya kuri rinye imbere Hakimu Sahau kuki atabanza mu ngene nawo nagize dute ndavuga ni iyi probable lineup dushyizemo Hakimu Sahau yajyahe ubwo hagati mu kibuga ho tubonye ko huzuye pe kuko nange hagati nange nabyemeye ariko tugiye kuri rinye imbere hitima ndahita nibaza impamvu nono Hakimu Sahau atajyamo wenda Rafael Yoka akabari we wabanza hanze ubwo nabyo tuhite twinjira kuri rinye imbere abantu bitandukanye rero nuko ngo uhisemo gukinisha Sahau byahita birisika nyine ko Kevin yava muri mu kibuga kuko nubundi Sahau akina ku 10 kumuhengeka mpamya ko waba wisha ubwo imyanya ibiri. Kevin muhire twabonye uno mutozo uburyo akinisha kibe nationale Spitra nuko akenera umukinnyi ufite imbaraga uzi gukina nuko ngo wafasha abakinnyi cyane cyane nkano kuba nka Kevin afasha abataka cyane cyane kuba babona ibyo bitego iyo mpira y'inyuma iyo ya nyuma. Ariko Sahau n'umushyitsi twamaze kubona ko ari umurampasi muri equipe nationale heza Cedro dore ukuntu Spitra uko kanyuzo yarabivuze yego n'umukinnyi niba utari tayari gutangira match witeguye kwiruka no gukora gukoresha imbaraga z'umubiri ndetse n'umutima kwitanga wese ntabwo Spitra muri buze kubigendanamo ntabwo muri buze guhuza ni muri buze kumvikana. Ari nayo mpamvu ubona abantu bari kubatungura babona muhajiri agiye mu bambere bakabona Risene agiye mu bambere akenera umukinnyi wiruka kandi umukinnyi biba byiza iyo atangiye abanje nyine muri match yiteguye gutangira yiruka gatangira zambara wenda naruha nibwo Sahau akimushobora kuza kumukenera kuri technicité ye gutanga iyo passe ya nyuma no kuza kumufasha wenda muri possession mu gihe wenda yatsinze muhire Kevin yaba mwiza kurusha Sahau kuko Kevin numukinnyi fiziku mararusha Sahau wenda technicoma ashobora kutaba mwiza kurusha Sahau ariko umukinnyi karite z'umukinnyi
Spiti la chene zo kubanza mo. Nansambu yibyo byose. Uhuza ibyo byose, ujuje ibyo byose araba Kevin. Niba dukeneye. Kandi kapiteni we ntagari buze kumwicaza anameze neza. Kandi kindi kinahari nuko ngo mu mikinire ya Spiti la uyu mutoza. Twibuke nta gitego na kimwe yari yinjiza. Bivuze ko akina umukino uri attacking ariko nanone agitego na kimwe arinjizwa. Arinjizwa. Si match nyamaze gukina. Ni match nye. U Rwanda rwakenye na Zimbabwe ubusa ku busa na South Africa bibiri ku busa rukina na Madagascar urwaru rutsinda bibiri ku busa rutsinda bibiri ku busa na match bari bakenye na Botswana utwanganyije ubusa ku busa na 0-0 match enye ibitego bine yinjizwa na kimwe yes so niba rero ufite umutozo umeze gutyo bivuze ko akenera abakinnyi bimbaraga umugani wanyu bamufasha defensively oya ubwo twebwe turimo turavuga ino lineup itimana twirefera ukuntu usenge tuzi bano bakinnyi sibyo kandi ubwo ntituzi George yakwizera ukomeze ntituzi Samuel Gerete jo ndi uzamwe ikipe igitwa Rovier mu kicuru cya gatatu kagira mu cyaka bimubiriye ukomeze Dirani akina muri Latvia nawe ni umu pro ntituzi ngo ameze gute mu kibuga ariko uko biri kose tugende ku match tuhirwa kubona abantu basore ba ikipe nationale nta nubwo yitegwe guhindura ariko ntago guhindura rwose bihari ikindi urumva n'uburyo akina iyo badafite umupira Spiti rukuna mubonye afite kunahagarika bakimya akavuga ati mwebwe ni mugaruke mu kibuga cyanyu mubareke batangize bazi noyo nibajya kwambukura mu rungu gabanya mu kibuga kabiri uri uri inshuti ino sukira ku 9 uri muhire Keve cyangwa se Jihadi bareta batangiza pressing ubwo na Rafael York baba basubiye inyuma nyine batangize pressing bajye kubataka bababuza kwinjira mu kibuga cyabo ibyo rero ntabwo sahabu yabishobora iminota yose atangira umukino eh ku mukino nyine utangira uri hejuru we sahabu no umukino ushobora kuzana kumusimbuza akaza wenda wabuze uburyo de block ushaka igitego akaba yabigufasha gukona umukino uzi gucenga no umukino utanga bara habishaka no umukino ushobora guterera kure no umukino ushobora gukereya nyine uburyo bw'igitego ariko ibyo byose ibyo byose wabikora wabanje kwanza gustabiliza ekipe yawe kwirinda kuyinjizwa igitego. So ubwo rero rinye imbere badusubizaho iri liste hari umukinnyi wa ekipe nationale titireri indiscutable witwa Mugisha Gilbert barafiye. Nuwo nguwo ku ruhande rwe rw'ibumoso wumva imikinire cyane ya Spitra ndetse no mu kipe y'igihugu ngubu anameze neza aradutsindira. Umukinnyi ntakorwa haka kaka. Ntakorwaho. Urundi ruhande wundi habanzaga Morage ni wari umutitireri kuri inshuro ntiyahamagawe. Yego. Kubera ko Rafael Yoroka dahari bazahurira muri Côte d'Ivoire bagakorana imyitozo mike mu myitozo barimo barakoreshaho Papi ndetse na Haji kubera ko ari sene baramwohereje ariko abo bombi ntabwo ari abakinnyi wahamahirwe kubanzamo Rafael Yoroka hari Rafael Yoroka muri club yakinaga ikindi ni umukinnyi usanzwe amenyerewe mu kipe y'igihugu Amavubi ko abanzamo Rafael Yoroka ba Amavubi yahari nyina abanzamo ikindi ni umukinnyi mukuru na experience ye kinikira muri Sweden mu kiciro cya kabiri twese turemeranya yuko ari we ukwiye amahirwe nyine yo kuba yabanzamo hanyuma 9 kubera yuko nta wundi mukinnyi turagira umurusha ubu mubahari niwe nimero ya mbere inshuti inosa ubwo ibindi byabara abasimbura na mu gihe bamwe byanze uwo sahabu niho hazira George yakwizera niho ashobora kuzira ba Samuel Gerete niho ashobora kuzira ba Gitegwa Arthur nabandi ariko ku kigero nk'icya 95% y'ikipe nizabanzamo so inshuti inosa nimero 9 ni umuscorer nyine ashobora kuba ushobora kwibaza ngo afite ibitego bingahe n'umukinnyi wagutsinda ariko agutunguye nawe ntabwo wende cyo ngiye ngo turakiteze ngo cyashutse turakizeye ariko nyine cyiza cye naba ari kwizamu nyine ari clinic ashobora ku nyine igitego yakibona tu dore ikintu cyo ari kuri uno musore cyamukundira cyane cyane ngariteze suti ntagara mu finisher mwiza no muri club ye parkour ye turayize si umukinnyi watsindaga ibitego ahubwo suti ni umukozi mu aragongana bango aba defenseri baramwumva nubwo ni umwataka wagora aba defenseri bigatuma n'abandi bakiri gukira muri secteur defensive batsinda abakina nyine arananiza abakina ni merikena n'umubiri we umubiri we body irabimwemerera ibyo rero nibyo bituma mu prefera kubera ko nyine ubwo hari bandi uko biri kose hari igitego utaragira experience ndavuga bahatanye kuri attack
hari Didier nabonye bacyabana hindura n'umwanya akajya ku ruhande ari ku wundi n'umwataka nawe experience mu ikipe nawe n'umuto ya mu byanaye experience uko biri kose n'icuti ino sa ukina muri America naho kantu kiyongiye none no yatsinze ikipe y'igihugu y'Afrika y'epfa kiri hano muri Kanyarwanda none ubu ngubu n'umukinyi wa Knoxville n'akinira muri Leta Zunze Ubumwe ubwo rero wambaga no hitimana 90% cyangwa se kanarengaho nabo bazifasha kuri match zombi cyangwa nabonye n'umutoza ajya hindura uko yitwe kuri match imwe akaba yagukuraho kuri match kurikiraho cyane ko ari match zegeranye imwe kuri ku cya gatandatu indi ku 11 ubwo rero akaba ari ibyo twatuvuze kuri equipe nationale kubyaye na 11 umutoza zitabaza ubwo twese dufite amatsiko cyo takina mu kicyo cya gatatu cya gatatu Knoxville ubwo bita UCL League 1